Eric Muzina and Jimmy Tokaitawa Jean Bosco, Navando Michinio, Ice Tigadi, Navanina, Mwata. Amazina yanjye banita Depe Felix, abandi umukinnyi wa AS Kigali, abandi nyina nka attacking midfielder. Ushobora kutubwira kalite eshatu za Bosco, ibintu byiza waba umuziho, byanze bikunze umuntu afite kalite aba afite na defo. Uratubwira na defo imwe uzi kuri Bosco. Kalite ya mbere ya Bosco, ikintu muziho ni uko ari umukinnyi ushobora gushotera kure. Indi kalite ya kabiri ni umupasseri mwiza, ashobora gutanga assist. Indi ya gatatu, akorera hamwe na ekipe, ntabwo ari umuntu nyine w'umuegoist. Defo ye nk'imwe watubwira iyo umuntu afite kalite aba afite na defo, wenda ntutubwire eshatu, tubwire nka defo ye imwe uzi mu kibuga. Defo ye imwe nzi ni uko mu kibuga Bosco iyo umwimye bararaka akabikwereka, ushobora no kubipfa mwabipfa cyane. Bosco, wisanze uri inshuti ya Ndekwe Felix, wenda abantu benshi banabazi muri Gasogi cyane, tubwire gato ubundi ubushuti bwawe na Ndekwe Felix bwaturutse hehe, bwaje ryari, ninde wabaye imbarutso yo gukreya ubushuti hagati yanyu muri babiri? Ndekwe, kuba njye nari navuga ngo nari mushyashya muri Premier Division, ariko Ndekwe yari afite experience, wari umushyitsi. Nari umushyitsi, ariko ubushuti bwanjye na Ndekwe ntabwo navuga ko bwahereye kera, kubera ko Ndekwe naramwumvaga ariko nkamubona yenda kuri televiziyo dukina muri deuxième division, ariko navuga ngo nagize uwo mugisha wo guhura nawe, ko nari nsi ko ari umukinnyi mwiza, abandi bakinnyi bakavuga Ndekwe ni umukinnyi mwiza. Muri Gasogi twaramwumvaga bamuvuga, manager wa ekipe ya Gasogi wumva ari kuvuga Ndekwe abashije kuza mugakinana, yaba ari umukinnyi mwiza kuri wowe, yaba amenya ukuntu usaba baro ugire gute. Wumva nyine ngize iyo nyota yo guhura na Ndekwe, kuba wumvishwa ari umukinnyi mwiza mwakinana nta kintu byaba bitwaye. Ndekwe rero njya kubona tuza mu ikipe, aza navuga muri pre-season, turi gukora pre-season, turi gutegura kujya muri Premier Division, turi gutegura shampiyona. Ndekwe yaraje koko nanjye ibyo bavugaga, ibyo numvaga mbona koko ni umukinnyi mwiza uzi gukina ufite impano, ariko bigenda biza gahoro gahoro. Ntabwo navuga ko yaje nkahita mba inshuti y'ako kanya direct, ariko ahantu wenda cyangwa amamatch agiye atuma dukina n'andi makipe, twagendaga tuba inshuti kuko twakinaga mu kibuga neza. Yari inshuti yanjye muri ekipe ya Gasogi, yari umuntu ushobora kuganiriza nkamubaza se nihe namuhangira, kayiwe akamusura akabimbwira, kubera ko yabaga azi ikintu gishobora kuba cyandakaza ariko akangarura. Ndekwe rero bibaye byiza tuvana no muri Gasogi tujyana muri AS Kigali, urumva ko ubushuti noneho bwariyongereye, bwarakomeje buriyongera cyane. Ndekwe, byanze bikunze iyo umuntu akora akazi ka buri munsi hari challenge agenda facing, ari imbogamizi, hari ibyo ugenda uhura nabyo bitari byiza mu buzima. Ni ryari wumvishe wari ku mupira w'amaguru? Ntabwo uramara imyaka myinshi muri kariyeri, birumvikana, ariko byanze bikunze ufite experience, amakipe agera kuri ane umaze gukinamo, Marine, Pepiniyeri, AS Kigali, Gasogi, hari challenge wahuye nazo? Tubwire igihe wigeze wumva wari ku mupira ukabivamo ukabyura ugashaka ikindi ukora. Igihe numvise ko njye nari ku mupira ni njye nandi muri Pepiniyeri, umutoza Kayiranga Baptiste amaze kugenda, muri icyo gihe nibwo nandi mu wa gatandatu ngiye gukora ikizamini cya Leta, noneho kuko yagiye umutoza arayisigarana, noneho
bikubita nayo uko yazanye abakinyi bakuru basanzwe bamenyeye ko twari twenda kwenda kumanuka yazana abapapa kugira ngo badufashe none wabo papa nayo narabareba nkareba umupira bakubita avuga ta ntabwo nzakina ahubwo reka banze nge kwiga naho ngo nashatse kubangwa kandi ndetse umupira ugatumanze nige kuko nabonaga n'umundi arimo abo papa bazi umupira byagenze gute kugira ngo noneho wikaze uhagume kuri salaire yanjye bongeyeho amafaranga y'itike zanjyana ku ishuri bituma nyine cisha bugufi. Okay. Aha Bosco, muva muri Gasogi wowe na Ndekwe Felix. Ni Gasogi wabonaga ari groupe iri Soudan aka kanya nabwo niko bikimeze. Ni iki kintu Gibuka se yakoze? Ne equipe ubona yazamuye confidence muri abasore b'abajene. Ni iki kintu Gibuka se yakoze muri groupe yanyu kugira ngo icyo cyizere za Lyon Sport mwakinye kuri Junior ya mbere muranganya, za Kiyovu Sport muri phase ari mwaranganyije, Police nuko nguko n'andi makipe yabatsinze mwayahaye akazi. Ni iki Gibuka se yakoze cyane cyane ku myumvire yanyu? Cyane cyane ku myumvire yacu navuga ngo Gibuka se ikintu yakoze. Gibuka se mbere na mbere yaje aturemamo icyizere. Navuga ngo iyo ubonye umuntu ukumotiva ukubwira ko ibyo uri gukora ari byiza, nawe hari ahantu wumva mu bintu agukoze. Ariko uhuye n'umuntu uguca intege byanze bikunze usubira inyuma. Iyo ufite umutima woroshye usubira inyuma, ariko iyo ufite umutima ukomeye ujya imbere. Gibuka se ikintu yakoze muri Gasogi yabanje aturemamo icyizere atubwira ko dufite ubushobozi, turi urubyiruko dufite imbaraga. Twumvisha ko dufite ubwo bushobozi dufite imbaraga, kumva ko nta kintu natwe ubwacu cyatunanira, natwe tutangira kwiremamo icyizere. Ikintu cya mbere Gibuka se yadushyizemo nuko ni urukundo. Yadushyizemo urukundo hagati yacu muri twebwe, yaba ari umuntu uturutse hanze uje gushaka umugati avuye mu mahanga, yaba ari umunyarwanda w'imbere mu gihugu, yaturemamo icyizere atubwira ko twese iyo dushyize hamwe ikintu cyose twakigeraho. Nicyo kintu cyagiye kitujyamo, twumva ko tugomba gukundana, tugomba gushyira hamwe kugira ngo icyo dushaka icyo ari cyo cyose tukigereho. Ndikwiye ni iki kintu Bukasa yakubwiye ukigera muri groupe ya Gasogi? Ijambo rya mbere Bukasa yakubwiye wari ukiri mushya muri groupe, ni iki kintu yakubwiye bwa mbere ukigera muri Gasogi akikubona akikuvugisha? Sinapfa kwibuka ngo ni iri jambo ni iri ngiri, ariko ngiye ikintu yakomezaga ambwira ni ikintu kimwe. Yambwiraga ko ninkunda akazi kanjye, icyo nifuza kugeraho nzakigeraho. Yarambwiye ati ushobora gukora imyitozo ya ku giti cyawe, ugakunda akazi kawe, ukaruhuka. Akangira inama kuko mu kibuga yarabibonaga ibyo nkora, akavuga ati angiriza inama hari icyo nazageraho. Yangiriye inama, izo nama nizo nakurikizaga zikamfasha nyine kugenda nitwara neza. Yakubwiye iki icyo gihe muri iyo minsi ya mbere? Mu minsi ya mbere yarambwiye ati jya ukora cyane, twakorwa mu gitondo akambwira na nimugoroba ujye ugerageza wirukanke, numara kwirukanka utahe uruhuke uve mu bintu byo kuba uri gukoresha ama social media cyane, unywa amazi menshi uruhuke kugira ngo uze mu gitondo umeze neza. Ibyo bintu narabikurikije cyane, nkajya uko dukina mu match mekari nkabona umusaruro, nzagusanga bya bintu yangireho inama biramfasha cyane. Bosco, tukubona mu gice cy'ubusatirizi, tukubona mu gice cy'ubusatirizi muri Gasogi niba ntibeshye, muzamuka ari n'igihe wakinaga ku icyenda niba ntibeshye, rimwe ugakina ku icyenda, rimwe ugakina ku ruhande karindwi kuri 11, ubundi umwanya wa Bosco yisantaho yiyumvamo, wumva nyine umwanya wawe, wumva umutoza yagushyiraho atari kuvuga ngo ni 11 ngo ni ku icumi ngo ni kuri karindwi ngo ni ku icyenda, umwanya wa Bosco ubundi yiyumvamo ni uwe? Njyewe poste yanjye navuga ngo niyumvamo ku ruhande rwanjye, cyangwa iyo nakuze ntangira gukina nakinaga nka nimero icumi, niyo nakundaga, numvaga ko niyo nayikinaga mu ikipe wenda mu Motodemi muri Centre, nakinaga wumva nshaka gukora kuri baro cyane. Ariko bibaho ngombwa ko nyine navuga ngo ibintu bihinduka, bigahinduka bigenda bihinduka, ukabona umutoza araje amushyize ku ruhande agusubije kuri point, kubera ko nyine hari icyo ushaka kugeraho ntabwo wamubwira ngo ngiyewe ndashaka kuguma, ahubwo nyine ukora ibyo ngibyo umutoza yagize gute yagusabye, kandi icyiza ukarushaho kubikora neza cyane kugira ngo umwereke ko byose ubishoboye. Ariko poste nakunze nkunda gukina, ndetse poste yawe ni kuri nimero icumi nayikundaga cyane. Ndekwe tubwire, ejo bundi wagize amahirwe yo guhamagarwa muri ekipe nasiyonali ku nshuro yawe ya mbere, uhita ubona n'umwanya wo gukina. Tubwire ibintu bitanu bidasanzwe wasanze muri vestiaire ekipe y'igihugu Amavubi utabonye muri club, utabonaga muri club. Ikintu cya mbere nasanzemo
n'uburyo abakinnyi nyine babita kubera abari abari noza nini staff nini ku buryo buri mukinnyi agira buri muntu umwitaho mu byitiki bitandukanye muri club. Ikindi kintu cya kabiri abakinnyi ubwabo babahuza ntabwo ukuntu dusanga muri club tudutera amablag kuko umenyeranye nabo biba bitandukanye ibintu by'amablag menshi ntabwo usanga muri national kubera sinzi niba ari niba navuga nka panic niba navuga nk'iki buri mukinnyi nyine bari concentré cyane kugira ngo azakine neza kugira agaragare neza kuri iriya match baba bazakina. Ikindi kintu cya gatatu muri national nyine biratandukanye kintu bita imirire biratandukanye kabisa. Biratandukanye cyane kuko ni ukuvuga ngo muri national ibintu njyewe nanabisubiramo ibintu nasanze muri national bitandukanye n'ibyo nahuye nabyo mu makuru. Duhe urugero rw'imirire yagucanze ni hafi ya yose ariko icyo navuga ni uko nawe muri recuperation imeze neza cyane. Ndatekereza ari ibyo ngibyo bitandukanye n'ibindi nagendaga mbana. Ndekwe ni ukina hagati mu kibuga uratubwira umwe muri babiri ufite ekipe y'abakinnyi 11 ukeneye umwe hagati ya Yannick Mukunzi na Niyonzima Ali ninde mwiza kuri wowe wa prefera nde? Ngiye kuri ubu kuko nakoranye imyitozo na Ali Yannick sinzi ukuntu akina nyine turi kumwe muri aka kanya na prefera Ali kuko Yannick sinzi akina nawe kugira ngo amenye karitsi. Akina ateye Ali? Ali ni umukombata ni umuntu ugushakira baro iyo uri imbere ye narayibonaga mu myitozo ni umuntu ugiye ukeneye gushaka baro akayikugezaho. Niyo mpamvu navuga ngo ni Ali kuko Yannick sindakina nawe kugira ngo menye karite ze. Bosco nawe uri mu gice cy'ubusatirizi aka kanya hari abapapa babiri tuzi mu mateka y'umupira w'amaguru ariko bahagaritse kariyeri yo gukina Karikizo Olivier Jimmy Gatete n'abagabo bagarutse cyane mu mateka y'abanyarwanda Gatete Jimmy we by'umwihariko yanajyanye u Rwanda muri AFCON ya 2004 igitego yatsinze yaba i Bugande igitego yatsinze Ghana no ku mahoro ibyo byose byakarifiye u Rwanda. Karikizo Olivier we ni umugabo aka kanya ni ukiri mu arbitre u Rwanda kuko niwe watsinze ibitego byinshi ninde wazi imbere kuri wowe umwe muri babiri? Byanze bikunze ndabanza mbashimira ibigwi bakoze cyangwa ibyo bagezeho ni ibihe natwe ubwacu iyo turi kuvuga ko hari icyo dushaka kugeraho byibuze hari intambwe bateye natwe tuba twumva ko dushaka kugeraho. Navuga ko Olivier Karekezi njyewe na prefera ko ari we nashyira ku mwanya wa mbere. Ati Olivier Karekezi ni umukinnyi wa mugani kuko bivuze muri Epitel mu Rwanda afite ibitego byinshi ni umukinnyi wagerageje kujya gukina hanze yumva aho ishampiyona z'andi uko zimeze niwe mukinnyi nakumva ko ari we ubaka kanya kuri njyewe nashyira imbere. Si ukuvuga ko Gatete Jimmy nta cyiza yakoze cyangwa iki kuko birahari cyane kuko ashobora kuba wenda atarabikoze muri club byinshi ariko muri national akagira ikintu amarira. Ese muri abo babiri ninde ukwinspira? Muri navuga ko bireberaho cyane kuko navuga ko na Olivier Karekezi navuga ko ari we muntu nabona imbere yanjye nyine namushyira imbere. Ndekwe famiye yawe yose ni abayobo niba ntibeshye n'umukecuru rwose njya mubona ku mastade ngo nawe na bapetitseri wasanga ari abayobo simbizi ubwo nandiko araza kutubwira niba ari umuyovu niba uri umuyovu uratubwira niba ujya utekereza ko igihe kizagera ukajya guha umutaha ikipe wihebeye. Nk'uko bivuze koko famiye yanjye hafi yose bakunda ikipe ya Kiyovu nanjye nyiri umwana nyine urumva nanjye niyo modu nakuriyemo ariko kubera njyewe mba ndi gukora akazi urukundo rwanjye ruri ku ikipe nkinira ariko umuntu ni umuntu amarangamutima ntiyabura. Amarangamutima nashyize ku ruhande nkora akazi kuko njye mu marangamutima ntabwo najya nkora akazi neza gusa nakuze muri mudu y'ababyeyi n'iki usanga bafana Kiyovu nanjye nuko nakuze ariko ni ukuvuga ngo mu gihe njye yazanyifuza nkabona ko ibyo bamanye ndabikeneye ntajya ari nta kibazo. Wowe umutima wawe turetse ibyo kuvuga ngo igihe bazakwifuza? Ni ekipe yose yanyifuza ntayikeneye na Kiyovu nyifuje ntayikeneye. Nta kintu wumva kindi cyazaguhuza na Kiyovu uretse kuba yo yatera intambwe? Ni akazi akazi ni ukazaduhuza. Bosco tubwire ibintu bitanu kuri Kenzi mwabanye muri Gasogi
niwe wakoze deal yo kubazana muri AS Kigali tubwira ibintu nka bitanu kuri Kings. Eh sinzi ko yenda ibintu bitanu ndi bubigezeho wenda navuga ibyo nibuka cyangwa byonzi. Ikintu cya mbere nzi kuri perezida wa Gasogi ni irwanyi. Icyo ni cyo kintu cya mbere. Ikindi kintu cya navuga cya kabiri nuko azi kuryoshya media. Ikindi cya gatatu navuga ngo ni umuntu ukunda iterambere. Na uryanga ariko nkimuze uko nyine icyo kintu nacyo kigira. Agira iterambere mu bintu nyine byose bishobora kugira umuntu akamaro. Sinzi ikindi kintu nabona navuga kuri perezida wa Gasogi ariko tubwire defo ye imwe imwe yonyine ntuyirenze. Iyo ikintu muziho kuri perezida wa Gasogi ni uko nzi ko arababara. Arababara cyane kandi iyo ababaye we ntabwo azi kubihisha. Arabigaragaza. Atareactinga niba ari kukwirukana agahita kwirukana. Byanze bikunze we kubera ukuntu aba ashaka abagira ishyaka yumva ko ibintu byose byagendera ku murongo we iyo ukoze defo nyine ishobora kumukora ku mutima arababara kandi ntabwo abigwisha arabikubwira. Ashobora no kuza akahita amaca irangiye akahita yirukana nk'umukinnyi. We byamubabaje usibye ko wenda ashobora kubikora ako kanya directe ariko hari igihe nyine we ashobora gutekereza akavuga ati reka mbigenza ariko ni umuntu ubabara. Iyo ababaye rero wa wakosheje nka Bosco nakosheje ntiyatinyaga kubimbwira. Yahitaga ambwira nyuma ya match wakoze nabi wagize gutya akabikubwira ukabimenya. Ni icyo kintu muziho ntagajya ahisha agira ukuri we arakugaragaza. Ndekwe aka kanya amafaranga menshi umaze gufata mu ntoki yawe wakwiye mu mupira nangahe? Ndavuga amafaranga imbumba ariko atari ukuvuga ngo igihe umaze uhembwa amafaranga wafatiye rimwe menshi wayahawe nande hari ryari nangahe? Amafaranga nafashe menshi mu mupira w'amaguru kugeza iki gihe amafaranga muri Isigaye banguze. Ku mafaranga banguzeho nabonyeho transports. Abonyeho transports muri miliyoni 10. Niyo menshi wafatiye rimwe. Bosco tubwire gato iyo udakina umupira w'amaguru wari gukina uwuhe mukino wundi? Sinzi ko navuga ngo nari gukina uwuhe mukino wundi gusa njye nakuze nkunda football nkunda kuba ariyo nyina cyane. Navuga ko wenda undi mukino nari gukina narivuga ngo wenda yari basket. Niyo ku ishuri muri primaire uri nakinaga muri tronc commun gutyo yari basket mvuga ko nibonamo navuga nageragezaga gukina nyine nta wundi mukino nzi nari kubasha gukina. Ubu ngubu niyo nari kwibonamo. Njyewe navuga ko niba sinzi niba nabyita impano gusa njyewe ndira nari nzi wenda kubyina traditionneli nzi gucuranga piano, ingoma, drum. Ni ukuvuga ngo ibintu bya traditionnel ni ibintu byawe? No ku ishuri muri secondaire narabyinaga traditionnel nakuze mbikunda cyane. Ndikwiye ufite umukopine? Ubwo rero tunatubwire ukunda umukobwa uteye gute? Maneke ubyibushye ba bakobwa b'amataye bavuga ngo ni ibisabo ndekwa akunda umukobwa umeze gute hagati yabo babiri? Njye ntabwo navuga ngo nkunda umeze gutya na gutya. Umukobwa wese unkunda uko yameze kose ngenda mukunda. Ntabwo bishoboka. Hagati ya maneke, hagati y'umukobwa utabyibushye n'ubyibushye byanze bikunze ntabwo umuntu yagukunda niyo yaba ameze gute ngo umwemere bitewe na karite ye. Njyewe ikintu ndi kubwira ni ikintu yizeho. Ntabwo navuga ngo nkunda maneke ku buryo najya kuyiterita ikanya idamfitiye urukundo ntabwo nayiterita. Ntabwo twakunda. Uwo ari we wese wankunda njyewe. Oya wowe se wowe iyo uteye intambwe yo kuri ubu ngubu nkundana nawe ni Manike. Ubwo ni nawe ukunda iwo nkunda. Hanyuma Bosco ufite mukopine wowe mumaranye kingana gute? Tumaranye imyaka hafi itatu. Yitwa? Ntabwo ari ngombwa kuvuga. Ni uw'i Kigali cyangwa hanze ya Kigali? Duhani Kigali.
hagati y'umukobwa w'inzobe n'igikara kundi iki eh gyewe nabo ngiye nkunda kuvanga inzobe cyangwa igikara ako yumo navuga ko kuri iki gihe nyine nago gye bwanje nawe nje kureba ngo iyo n'inzobe cyangwa igikara bwanje umutima wanjye washinyo ngo nyine Bosco hari jambo rimwe wabwira umukunzi kuri uyu munsi eh okay nam bena bena musuza n'indi sibye ko n'utwasatu yeye ngo tuye muri Kigali hehe nyine mu gahe kare oya nago tuye muri Kigali tuye muri Kigali nago ushaka kuvuga karere kugira ngo titese azagira ujya ku muriro akanciye nago ari byiza ariko aragitunda musuza nifuriza kugira ese ni inzobe kuko tatubwiye ubu ni inzobe ni igikari birawo birawo ngaho tu arabyibushye cyane imanike ariko gusa ndamusuhuza nyine nifuriza kugira umunsi mwiza ndumva nibyo ese Bosco tubwire ni iki aka kanya umaze gukura mu mupira ndavuga mu buryo bw'amafaranga akamodoka ugira hari akazi wenda waguze nubwo utamaze igihe cyane mu cyiciro cya mbere cyangwa se mu mupira ariko byanze bikunze ari cyo wakuye eh byanze bikunze ntabwo n'ahantu nari nagera ntabwo nari navuga ngo nageze aha ngaha ariko niko nshaka kugera ntabwo navuga ngo mfite ibi mfite ibi nta birenze mfite ariko ndimo ndakora cyane kugira ngo ibyo bintu nshaka kugeraho nzabigere ni purani na purani nzi ko igihe ni cyiza ndasina kwiyemera nta mafaranga menshi ntabona ngo nari nabona amafaranga menshi ku buryo navuga ko iyo bizinesi nayijyamo cyangwa iyo modoka nayigura ndi gukora cyane kugira ngo ibyo bintu nzabigere ndekwe utekereza kuzashinga urugo ryawe mu gihe kitarenze ubundi ushobora kuvuga ati hagati y'uyu mwaka imyaka itatu ingahe na nyuma y'imyaka itanu ubu muri 2025 ko tuzabona wambaye ikote nibwo bishoboka nibwo bishoboka kuko ubu sindiyegeranya neza murakoze cyane reka tubashimire cyane yabandekwe Felix ndetse na Kayitaba Bosco tubifuriza gukomeza gutera imbere